Alors, à propos du M23, j'aimerais vous dire que c'est un groupe de criminels qui est embarqué dans une aventure qui elle-même est criminelle, emmenée par M. Paul Kagame, président de la République du Rwanda. Et c'est parce que ce sont des criminels que nous n'allons jamais négocier ou entrer dans un dialogue quelconque avec eux. Je l'ai dit suffisamment, répété à plusieurs fois, et je vous le confirme à nouveau. Ils ont commis beaucoup d'atrocités, et ils continuent d'en commettre d'ailleurs. J'espère que la justice internationale, un jour, qui est saisie d'ailleurs, un jour pourra mettre la main sur ces criminels. Je me réjouis d'ailleurs que, et vous remercie de m'avoir posé cette question parce que ça me permet de pouvoir ici encore une fois féliciter les États-Unis d'Amérique qui viennent de prendre une sanction de taille, d'importance, contre le Rwanda en mettant fin à la coopération militaire avec ce pays. Parce que le Rwanda... Le Rwanda a fait du génocide malheureux qu'il a connu une occasion pour essayer de conquérir toute la région avec des ambitions hégémoniques de la part de son leader qui a écrasé tout sur son passage dans l'unique but de piller les ressources des pays comme la République démocratique du Congo. Aujourd'hui, nous disons, ça suffit. Plus de 10 millions de morts, des millions, voire des milliards de dollars de pillés en ressources naturelles, minières comme agricoles, ça suffit. Voilà pourquoi nous avons renforcé nos capacités. Et nous sommes, je peux le dire aujourd'hui, en mesure de pouvoir faire face à n'importe quelle adversité venant de ce pays-là. Donc nous n'allons pas baisser les bras, nous allons continuer à défendre notre pays et je n'exclus aucun scénario pour défendre ce pays et avoir la paix véritable en République démocratique du Congo. Radio umwe uyu munsi turi ku wa kabiri tariki 19 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2023 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe tuganira ku makuru twakwita ko ari breaking news aho ku buryo butunguranye bakomeje kubwira abanyarwanda ko diplomasi y'umuntu bita Felix Tshisekedi ikomeye cyane aho yari muri conference de presse atangaje abakongomani ko afite amakuru ko Amerika imaze guca umubano imaze gufatira ibihano igihugu cy'u Rwanda mu bya gisirikare kubera izi ntambara za Kagame ubwicanyi bwa Kagame na RDF muri Congo aho Felix yaje avuga ati u Rwanda rwakoze genocide muri Congo hagati ya 810 z'abaturage bapfuye ariko ntihagire umuntu uvuga atari ku bungubu ibyo bintu bigomba guhagarara se banyarwanda ibishatse kuvuga iki kubera iki aya makuru yahawe Felix Tshisekedi yaba yashyizeho igitutu abanyamerika kugira ngo bagezaho bamubwira bati rwose tugiye gufatira u Rwanda mbarigo mu byanjye na gisirikare uko bisanzwe bizwi neza ko RDF mu by'ukuri n'imbaraga yagezeho yazigezeho kubera abanyamerika Felix muri conference de presse yongera byongera ikindi ati bakongomani mu bihangano rwose ubu ngubu ibintu byose biri kuri table ingabo zimaze gukomera cyane dufite ingufu zikomeye ati akantu kose kazaturuka mu Rwanda tuzagashyonyagura niko yabivuze ati nimugira ikibazo rwose iki kibazo tugiye kugikemura bigaragara ko intambara irimo rwose
inuka mu karere nk'uko Felix yabivuze kandi koko ibirimo birigaragaza cyane. Tukaba twongeye no kubona ko hari amanama menshi cyane arimo kubera i New York hariya, aho abadiplomate ba Congo barimo gukora mu nama y'ubutitsa mu magroupe yatandukanye, haba bakorana n'abadiplomate b'Abanyaburayi, abadiplomate b'Abanyamerika. Birimo kugaragara ko cyane rwose Congo irimo gupushinga cyane agatsiko kagiye gukubitirwa i New York nk'uko twari twabivuze. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi byose kuri radiyo bimwe twagumye kugenda tubibabwira ko mu by'ukuri bari abagabo ba Kigali twabagiriye inama, ariko baranga bariyangira, baranga bakomezamo ziriya ntambara, ariko none urebaho ibintu bigeze, ese bimeze gute? Muri buku ibiganiro tumaze tukora twabwiraga ko i New York ariho ruzingiye, tubabwira ko umuntu bita Felix Tshisekedi na timu ya diplomasi bari kumwe bazongera gupresenta igitabo kivuguruye cya Livre Blanc, igitabo cy'umweru kirimo ibyaha byose Kagame na RDF bakoreye muri Congo mu gihe cy'imyaka 26 yose, ariko bikaba byararushije cyangwa byaragiye urudubi mwino ntambara imaze hafi umwaka n'amezi angahe. Ibi byose twazimo tubireba ko rero byahinduye isura, niba mwibuka ukuntu byagenze, agatsiko karimo karakubitirwa ahareba inzenga barakubitirwa ku karubanda. Muribuka ko ushize ubwo umuntu bita Karega Vincent Karega, ambasaderi wigeze kuba yakora ibintu by'ubwicanyi muri South Africa, akaza kwimurirwa i Kinshasa, akiruka mu Kinshasa, Kagame agashaka kumwohereza ubwo mu Bubiligi, ariko Ababiligi bagatangaza inkuru ko bamwangiye binyuze muri Jambo News. N'uyu munsi niko byongeye kugendera muri Amerika, mu gihe Abanyarwanda batari bagira icyo bamenya umuntu bita Felix atunguye abantu, atunguye abakongomani muri conference de presse ati ubu tuvugana. Amakuru yibitseho ko Amerika yarangije gufatira ibihano u Rwanda mu bijyanye n'ibya gisirikare. Twese turabizi ko igisirikare cy'u Rwanda cyabonaga amamiliyoni menshi cyane mu bijyanye n'igisirikare. Ubwo rero niba bafatiwe ambarigo RDF, hari byinshi bigiye guhinduka, cyane cyane ko bagiye gufatirwa ambarigo mu gihe Congo yo yazamutse mu ntera ifite ibikoresho kandi no kwitegura intambara ikomeye. Felix akaba yahise avuga ati mwi bakongomani rwose mwigumya kuvuga ngo turimo turatinda gukubita M23 na RDF, ibi ngibi rwose ntimutinye, Congo tumaze kuzamuka mu rwego rwa gisirikare ku buryo icyava mu Rwanda icyo ari cyo cyose tuzakekeraza. Ati tuzagisicyonyura. Ibintu bishatse kuvuga iki? Faciye hawe go ahead kugira ngo atangize intambara. Ibi byose turimo turabireba, ese Kagame arabigenza gute? Ko twari tukoze ikiganiro tubabwira ko hari abana baba muri za special force bari hariya mu majyaruguru za Mukamira za Bigogwe hariya bategereje kwambuka ngo bajye muri Congo, ese abikomezamo? Ese biragenda gute? Ibi birimo biragaragaza ko Congo irimo gupushinga cyane, Congo muri diplomasi irimo irakubitira mu mavi. Ibi byose kandi twarabivuze, ibi byose twarabivuze, ariko abantu mu gatsiko kuko wajya bavuga ngo amatwi arimo urupfu ntayumve ihoni. Ibi byose nibyo byakomejemo, tukaba tubona ko mu by'ukuri biyemeje kuzaseba mpaka bageze ku banyuma. Hari ukuntu wajya bavuga rero ngo nta bintu biba bibi nko gusebera aho wigeze kuba utambuka wakirwa nk'umwami, none ukabonaho uko ibintu birimo kurangira. Congo yamanukanye timu ikomeye, barimo manama atandukanye, kandi bose barimo barerekana ubwicanyi bwa Kagame na RDF muri Congo. Ibi bishatse kuvuga iki? Agatsiko mu marembera. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ntore ntore kazi, byose twarabivuze, ariko ikigaragara cyo ni uko bahisemo kutumva inama bagirwa n'abo batavuga rumwe. Ntacyo tutasabye agatsiko tukabwira tuti ariko ko ikibazo cyo mu karere ari u Rwanda, Kagame na FPR mwahamagaye abatavuga rumwe na leta mukareba uburyo mwasigasira cyangwa mwaramira igihugu cyacu, ko aho murimo mukerekeza bigaragara ko hari igihe bizaba bitagishoboka ko mugira icyo mukora, cyane cyane ko tubona ko amazi yarenze inkombe. Banyarwanda,
bishatse kuvuga iki kubona Felix ari we wahawe amakuru ko USA cyangwa Amerika yafatiye Mbarigo mu bya gisirikare mu Rwanda. Of course abanyarwanda ntibashobora kubibwira abanyarwanda, ariko Felix yabyivugiye ati aka kanya ibihano byatangiye gufata kandi barimo barasaba ibindi. Hari indi timu nayo irimo gupushinga kugira ngo Abafaransa nabo bafatire Mbarigo u Rwanda. Ibi byose birimo biragaragaza ko mu by'ukuri iyi nama y'i New York izarangira mu by'ukuri agatsiko gakubititse, ariko bya bindi byo mu rwego rwo hejuru. Ibi byose nabibabwiye urujyano rubishize, nabwiraga ni New York niho ruzingiye. Kagame kandi azahatera ibaba, ibi nibyo mutangiye kubona kuva Amerika yari imufatiye ibihano bya gisirikare. RDF zambaraga yari yaribitseho cyangwa yihaga zose byavaga kuri Amerika, niyo bihagaze rero birumvikana ko n'ibyamakuru yabahaga bigomba guhita bihagarara. Ibi byose birakwereka ko Kagame na RDF bari mu mangetengete, bari mu marembera. Ariko ibi byose tukibaza kubera iki birinze kugera aha? Ibi byose birinze kugera kubera kugira abajenerali b'abanyabwoba, kugira abakoloneli b'abanyabwoba, tukagira n'abamajoro b'abanyabwoba, kugira abadepite b'ibiduma, kugira abadepite b'ibiragi, kugira abasenateri bantu b'indeba, kugira abasenateri binda gusa bari aho ngaho bahembwa ariko ntacyo bamarira igihugu, kugeza ubwo Kagame udapima ibiro 65 agiye kujyana igihugu mu izi ntambara zimeze gutya, kandi tuzi neza ko azatsindwa. Felix yongeye kubisubiramo ati Kongo imaze kugira imbaraga ku buryo icyava mu Rwanda icyo ari cyo cyose twakekraza, twagishwanyaguza, twagisya. Ati kandi mwihangane, ibyo muzabibona ntabwo ari kera. Ibi bishatse kuvuga iki? Ni ya ntambara bababwira ko Kagame wavuze ngo izo ntambara zishaka muri Kongo, ariko icyo yibagiza zishobora kuzamusanga i Kigali hariya mu Rubiro. Kubera iki tugomba kugira hariya? Ni ingaruka zo kutagira igisirikare cy'igihugu aho dufite igisirikare cya Kagame, aho tudafite abasirikare bashobora kubona ko umugabo ibyo arimo kujyanamo igihugu bizagira ingorane, bizazana ingaruka zikomeye cyane. Wabona ko nta kintu ntacyo bimubwiye. Ibi byose tukatuvuga tuti banyarwanda banyarwandakazi, igihugu cyacu kirimo kiragenda cyinjira mu bihe bikomeye cyane, kandi nkeka ko buri munyarwanda wese azabigiramo ingaruka. Felix akomeje kuvuga ati uko bigenda kose nta cyaha na kimwe cyakozwe na Kagame na RDF ku butaka bwa Congo kitazahanwa. Abashidikanya bakurikire umukino. Ibi byose twari babwiye za mapping report zari zarashyizwe mu kabati kubera Abanyamerika. Ni Abanyamerika batangiye kubavanaho amaboko za mapping report, nazo zizasohoka. Raporo za UN nazo zirimo bari abajenerali 8, nubwo mwabonye ko yabashyize mu zabukuru, ariko ibi byose ntacyo bizahinduraho. Abagabo iyo baza kuba ari abanyabwenge bakagombye gushaka abanyarwanda tukaganira, tukareba uburyo twagangahura igihugu cyacu kitarinze cyinjira mu izi ntambara, kuko nibirangirira mu ntambara nkeka ko mu gatsiko hari byinshi bazishyura, nkeka ko mu gatsiko hari byinshi bazabwira abanyarwanda. Hari igihe nsigaye mvuga ngo Kagame wese ntimutekerezaho cyane, ntabwo ndibaza ku banyarwanda bari muri diaspora, baba hanze, baba i Burayi, baba muri Amerika, bari hehe? Mwakagombye kwirengagiza ko ari na bene wanyu, ko ari naba anko banyu, naba anti banyu, n'abakuru banyu, n'abashiki banyu, kuba bari ku ngoma ariko bagahananuka mubireba. Mwatwise ibigaragaza kubera ko tubabwira aho mwerekeza igihugu, ariko uyu munsi wa none abashidikanyaga mugiye gutangira kubona bya bimenyetso bya nyuma nka bimwe bya Farawo. Twabagira inama ntibumvishije, ntacyo tutavuze, ntacyo tutakoze, ariko umugabo ngo ahisemo intambara, izi ntambara ahisemo yateje kuri Felix Tshisekedi Fachi, akaba arizo ubona ko zije kubyara ibyago bikomeye cyane, aho agatsiko kiyambitse ubusa n'ibyari bishwe byose bikaba bitangiye kugenda bijya ku karubanda. Banyarwanda, banyarwandakazi, iki ni igihe gikomeye cyane aho turimo kuvuga ngo
bajenerali niyo koko mwemeje kujya muri izo ntambara bakubonera iyo mwemeje kujya muri izo ntambara ikibabaje n'abana ba rubanda n'abaturage mugiye kwinjiza muri izi ntambara kandi ikigaragara cyo nuko Kongo yarangije gufata icyemezo faci yarangije gufata icyemezo nk'uko narayimbabwiye nabwiye ngo faci ajyanwe no muri UN kubabwira ko enough is enough bagiye kurwana na Kagame na bariya bahungu biwe kandi ibi ngibi nta kizabahagarika biba birerekana ko rero mu by'ukuri Kagame bavuze ngo bigenze gute mu zihe nzira mu kirere se ku butaka mu mazi se ngira ngo bimwe yavuze ngo n'umufezere de guerre nkuko Faci yabivuze burya ngo indyarya ihimwa n'indyamirizi kandi buriya bajya bavuga ngo ubwenge buruje ubuzizi buhishe Kagame aza kumenya yuko nyuma aho ingufu ze zirangirira ariho iz'abandi zitangirira ntabwo yari gusuzugura umuntu bita Faci ariko ukabona ko Faci yamutwaye mu buryo burimo ubwenge bwinshi cyane mu buryo burimo diplomasi nyinshi akaba yarabanje kumukubitira muri diplomasi akamurambika hasi ukabona ko mu by'ukuri agiye no kuzamukubita noneho ari igisenzegeri cyane cyane kubona ko isi yose igiye gutangira kwamagana agatsiko ubu fazi ikurikiyeho ni ugutangira gusohora amabi ya RDF na Kagame muri kariya karere ka k'uburasirazuba bwa Congo kubasubiye n'inyuma bakajya muri Congo yose ibi mapping report iracyahari ibi byose rero ukabona ko mu by'ukuri bariya bose bazarangiza baregwa ibyaha by'intambara nk'uko Felix yavuze ati nta cyaha na kimwe Kagame na RDF bakoreye muri Congo kitaza yanwa mu nkiko ababikoze bakazabihanirwa ibi rero bishatse kuvuga ikintu gikomeye cyane bikwereka ko isi itangiye guha akato umuntu bita Paul Kagame wabaye umukozi wabo ariko ukabona ukuntu agiye kuzarangira abatayibona rero mu by'ukuri ni bwa bujiji bw'abantu b'abantu nyine mu gatsiko bumvaga ko bahawe umuheha bakawuvuna bakiyongeza undi kubera Abanyamerika bari babakingiye ikibaba n'Abanyaburayi ariko ukabona ko noneho umuntu bita Felix Tshilombo yashoboye kuzitura imigozi yose bari barafatishije Kagame kugira ngo abe umuntu utanyeganyezwa uyu munsi wa none ukabona ko asigaye agenda abububa aha rwose ku buryo bugaragara Abanyarwanda rero Umunyarwandakazi tukaba turimo twinjira mu bihe bikomeye cyane mu gihe intambara itari yanatangiye ariko utangiye kubona ko guerre diplomatique umuntu bita Faci arimo kwigeza ku musozo noneho arimo gukubita atababarira akubitira mu mavi ibi ngibi rero akaba ari umutima kugenda dukurikira ibi byose akaba ari ibimenyetso bibanziriza intambara nyirizina aho Faci yavuze ati Kongo ifite byose imbaraga ibikoresho amafaranga ubushake atubi icyava mu Rwanda icyo ari cyo cyose twakekraza twagisicyonyora ibi bintu bishatse kuvuga ikintu gikomeye cyane kandi Faci biragaragara ko afite gahunda ndende cyane Kagame n'agatsiko nkeka ko baba y'abantu babagabo nyamara twabagiriye inama bashatse bahamagarara abantu muri opozisiyo tukaganira tukareba uburyo iki gihugu twakivana mw'aya mahano agiye kucyinjizamo ariko twongeye dusubiremo ngo twagize ibyago kugira abajenerali b'umugabo aho kugira abajenerali b'igihugu twagize abakoloneli b'umugabo aho kugira abajenerali b'igihugu twagize abamajoro b'umugabo aho kugira abajenerali b'igihugu iyo tuza kugira abasirikare b'igihugu iyo tuza kugira abasiniya ofisazi b'igihugu ntabwo Kagame aba agejeje igihugu aha hantu ntabwo Kagame aba atesheje agaciro igihugu cyacu aka kageni ntabwo Kagame aba agiye kuba agiye gushora u Rwanda mu ntambara zimeze gutya kandi zizahitana benshi zimaze no gutwara benshi zimaze no gutwara byinshi ako kubera yanda nini kubera bwa kwa kwikunda kubera kwa kudakunda Abanyarwanda no kudakunda igihugu akaba agiye guhitamo kugisenya nk'uko yababwiye ati uko nagisanze niko nzagisiga Banyarwanda abwirwa benshi akubwirwa benshi akumvwa na beneyo ibi byose mubishyire mu mutwe kandi mubitekerezeho nongere ngaye abantu muri diaspora nongere ngaye abantu bari i Burayi abantu bari muri Canada abantu bari muri Amerika bafite ubushobozi bwo kumunika n'abariya bene wabo bari ku butegetsi bakagombye kubagira inama ko bashatse batekereza igikwiye
ntakorwa igikwiye mbere yuko twinjira, mbere yuko ikibi kiza, kuko aho ibintu bigeze ntawe utabibona. Ariko nongere mbisubiremo, buri gihe nzagumya mbisubiramo. Nyuma y'ibi byose, Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose, abantu bita abakada ba FPR muri diaspora, aba ba diaspora, tuzagira ibyo tuzabaza, kubera ko aribo bashyigikira izi policies zaba ari abagabo zigejeje igihugu cyacu hariya. Twakwiyemera kumva ko ari ibitangaza hejuru y'uko wenda bari bafite amahirwe yo kuba Amerika yarabareka bakora ibyo bashaka. Ariko ni umwe wajya bavuga ngo umwana uhaze arenza nyina kaguru, n'ibyo u Rwanda rwakoze kubera ko babahaye jari biyongereraho gutamwa na ngenda. Ibi byose ukaba utangiye kubona ko ari igihe cyo kwishyura. Nkunda kuvuga ngo Banyarwanda, aho muri hose, waba uri mu Rwanda, waba uri mu Burayi, waba uri muri Amerika, ibi byose ubona ugaceceka. Kizito yabitanzemo ubuzima, bamwe baraceceka ngo yarizize. Karasira yabitanzemo ubuzima arimo araburira muri gereza. Mushayidi yabitanzemo ubuzima arimo araburira muri gereza. Cyuma yatanze ubuzima avugira rubanda muri za Kangondo arimo araburira muri gereza. Abantu nk'aba Idamange yatanze ubuzima arimo araburira muri gereza avugira rubanda. Ariko abo bose muracecetse, Banyarwanda, iminsi ihora hose, nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Arabibwira ko bidashoboka. Nyankunda nk'uri kuvuga ngo gukota umuntu bita nkuru nziza, ntuzavuze ngo bishobora kuba bidakunda none, ariko ejo bizaba bikunda. Ninde watekereza ko Amerika yafatira ibihano u Rwanda ku bijyanye n'igisirikare n'ibindi biraza? Ibi byose rero mwitonde, akari inyuma karahanda. Kandi nyankunda kuvuga ngo aho kuba imbwa y'igihe cyose, waba intare y'umunsi umwe. Kandi ikibazo ntabwo ari ugupfa nk'uko nyakwigendera Nkurunziza yabivuze, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa, ukazapfa izina ryawe nta muntu uryibutse kandi aryibukira ku kintu cyiza. Reba ibyo batangiye kuvuga. Perezida Felix ati nta cyaha na kimwe Kagame na RDF bakoreye ku butaka bwa Kongo kitazahanirwa. Bishatse kuvuga iki? Banyarwanda, mucane ku maso. Banyarwanda, mushatse mwakwitandukanya n'agatsiko, kuko ibiri inyuma birahanda. Nk'uko bisanzwe rero, reka duhagarikire hano, nzajya mbagezaho ibiganiro bya buri gihe, igihe cyose hari amakuru yihutirwa cyane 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 ku izina amaze kubera New York. Tugomba gukurikirana kugira ngo atazagira ucikwa n'akantu aka ariko kose. Aya ni amakuru akomeje kuza kandi akomeye cyane mu bijyanye n'umutekano mu karere. Nk'uko bisanzwe rero, mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa radiyo Umwe. Naho utaha, murakoze. Kandi ntimukibagirwe gukora subscribe, like and share, ndetse na comment, mutubwira icyo uko mubyumva n'ibyo twakosoraho cyangwa twakongeraho. Murakoze rero, naho utaha.